izindi mana izivuga izindi mana izikora ureti mana yonyine yaremye umuntu mushusho y'ubwiza bwayo utangaje ureti mana yonyine yaremye umuntu mushusho y'ubwiza bwayo utangaje nyamara imana niyo yonyine ivuga wikaba nyamara imana niyo yonyine utegeka bigakomera nyamara imana niyo yonyine ivuga wikaba nyamara imana niyo yonyine itegeka bigakomera mana we utegeke kandi uganze ubugingo bwacu usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia kwa roho aliona Gethsemane mateso yake na huzuni mingi zaidi ya hofu chwa hata naye Yesu turi mu bihe bya Pasika abantu bose bakomeze batekereza hejuru y'urupfu rwa Yesu alitumaniza ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huko katika pendo lake kubwa sana we aliyashinda majaribu yote alitama ariweshi wachiratana ubutunzi bwabo bwinshi ndetse na mazumeza abanda amashuri yabo n'amafaranga bakirenga giza yuko ari byigiye gito korera Yesu umwanya n'uyu imisira itayuta ukwita ntizagaruka wita ku Yesu ryawe igisata 14 umurongo wa 13 numva ijwi rivuga mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahigwa abapfa babaga mu mwami wacu umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihate yabo imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye bene data imirimo Patrick se yakoze ngira ngo twese tumaze imizi tuyivuga imirimo yakoze mu muryango imirimo yakoze mu itorero imirimo yakoze mu kazi
imirimo yakoze igihe cyose Imana yari yaramuteretse kuri isi myiza. Rero iyi mirimo myiza niyo mirimo imuherekeje. Niyo mirimo imuherekeje ariko adusigiye ubutumwa. Adusigiye ubutumwa avuga ati iyi mirimo hariyo ntari bwarangize. Iyo ntari bwarangize dufite inshingano yo kuyikora imirimo myiza yose atari bwarangize. Tugomba kuyikora kugira ngo natwe tuzagira ikiduherekeza. Kuko igihe nk'iki natwe hari raporo tuzatangirwa. Ariko raporo yiwe ni raporo nziza. Ijambo ry'Imana n'ukuri ribivuga neza ngo icyo muzaboha mu isi kizaba kiboswe no mu ijuru. Icyo muzabora kizaba kibohowe no mu ijuru. Rero Patrick nta deni agiye dufitiye muri isi. Nta deni agiye dufitiye muri isi. Agiye afite ishusho nziza. Agiye tumuvuga neza. Ijuru rimwakire. Ijuru rimwakire. Ijuru rimwakire. Ndasubiramo ya magambo yo mu mbwiriza 12. N'umukungugu ugasubira mu butaka uko wahoze n'umwuka ugasubira ku Mana yawutanze. Amen. Twebwe ikidushimishije nuko umwuka wa Patrick wasubiye ku Mana yawutanze. Umwuka wa Patrick uri mu minwe y'Imana. Dukoze umuhango nkuko biteganywa n'umuco nkuko biteganywa n'ubuzima ariko Patrick ntabwo tumusize hano. Patrick nyawe yagiye mu ijuru. Reka rero senge isengesho rirangiza uyu muhango Mana yacu. N'ukuri uri Imana nziza, uri Imana iduhishe byinshi ariko iduhishe nabyo nibigamije kutugirira neza. Tuzi yuko aho uri mu ijuru udukunda. Mana tuzi yuko ibi ngibi ari urugendo rw'ubuzima. Uyu munsi ni Patrick, ejo nundi, ejo habaye abandi, natwe nundi munsi, ariko Mana turakwinginze kugira ngo natwe uzaduhe ibyiza. Urakoze kutwumvise, urakoze gukomeza gukomeza umuryango mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Reka dusabe abafite indabyo kugira ngo umusezere. Manuka mu bicu impande ivuze ntabwo abantu bose bapfuye bazazuka
ahubwo hazazuka abakunzi be, hazazuka abapfuye muri Kristo, hazazuka ab'urupfu rwabo rwabaye igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Rero ndumva uyu munsi nta magambo menshi ndi buvugire hano, kuko menshi tumaze iminsi tuyavuga, menshi umushumba yayavuze. Ahubwo reka tumere nk'abagana ku ntego y'uyu munsi, tumenye icyatuzanye. Icyatuzanye, reka ndagisasire ndamusaba yongere adusomere muri Yohana 14 kuva ku murongo wa mbere gushyira ku murongo wa kane. Yohana 14 murongo wa mbere kugeza kwa kane haravuga ngo, nimuhagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, yaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo, kandi aho njya inzira murayizi. Amen. Hari abantu iyo bagize ibyago nk'ibi bakomeza gutekereza aho batwaye umuntu wabo, ariko ijambo ry'Imana ntabwo ritubwira yuko Patrick Sebineza tumusiga hano. Hano turaza kuhasiga umubiri. Niyo mpamvu iyo abantu bibuka ntibakirushe. Kwibuka wakwibukira mu rugo. Kuko nuza hano ntabwo Bibiliya itubwira yuko abacu bari hano. Ahubwo reka ansomere mu mubwiriza, igice 12 murongo wa 7. Mubwiriza 12 murongo waho wa 7 haravuga ngo, n'umukungugu ugasubira mu butaka uko wahoze, n'umwuka ugasubira ku Mana yawutanze. Amen. Icyatuzanye rero nuko twaje gukora icyo Bibiliya itubwira yuko umubiri wacu murazi yuko muraza wavuye yuko wavuye mu mukungugu. Ijambo ry'Imana rivuga yuko umubiri usubira mu mukungugu. Ariko Imana ire mu muntu ifashe ubwo butaka ikabuha forme y'umuntu, kugira ngo umuntu agire ubugingo. Imana yarunamye ifata umunwa iwushyira ku munwa w'uwo muntu, ifata amazuru ishyira ku mazuru y'uwo muntu, umuntu abagize ubuzima. Rero uwo mwuka Imana yasize mu muntu niwo w'agaciro imbere y'Imana, niwo usubira mu maboko y'Imana, kandi nibyo byiringiro byacu. Tukava hano tuzi yuko umuntu wacu ari mu maboko meza, ari mu maboko y'Imana. Imana yamuhaye umwuka yuko uwo mwuka yawusubiranye. Reka rero muri akanya se n'urangiza turemesha umuryango, nongere ndemeshe umuryango, nongere ndemeshe Gisele, nongere ndemeshe tujya tumarayika tubiri, kugira ngo Imana itibagira imirimo y'abawe, ikomeze iremeshe imitima yabo. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko Yesu ari umugabo w'apfakazi, akaba se w'imfubyi. Ayo magambo turayizera. Turayizera kuko ngira ngo nk'uko yababwiye amateka ye, Gisele yakuze ari imfubyi ariko yabayeho. Nanjye ndi kubabwira mbabwiye nti papa yasagute ntawe nzi. Nakuze ntamubona kuko imodoka yamugonze ndakana gato. Ariko narakuze ndiga ndi umugabo uyu munsi ndahagaze ku buntu bw'Imana. Rero ijambo ry'Imana nako ngirasi ijambo ry'Imana ahubwo n'umugana abantu baca ngo itera amapfa niyitera ngo aho bahahira. Imana yakoze ibi ngibi. Ni Imana idasinzira. Ni Imana idasinzira. Hari ijambo nabasomeye ubushize. Riri mu Baroma 14 umurongo wa 7 wa 8 n'uwa 9 niyo ngiye kurangirizaho, kugira ngo noneho duhite tukora umuhango.
ngo nta muntu muri twe uriho kubwe cyangwa upfa kubwe. Niba turiho turiho kubw'umwami kandi niba dupfa dupfa kubw'umwami. Nuko rero niba turiho cyangwa dupfa turaba umwami. Amen. Rero Gisele n'abana n'umuryango n'abakunzi n'itorero twebwe murazi yuko twasengana nawe twari tumaranye iminsi mike tutaramumenya neza ariko twasanze ari mugari mwamuvuze turatangara turababara tuti ubwo butunzi bwari twari tugiye natwe gusogongeraho ubwo butunzi buduciye imyanya y'intoki ariko niki imana yabishatse ariko rero nagomba babwire yuko twebwe abazima turaba Yesu Gisele abana umuryango abasigaye twese turaba imana kandi nubwiye nawe nababwiye yuko agiye aheza kuko icyatumye Kristo apfa akazuka ari kugira ngo abe umwami w'abapfuye n'abazima Yesu Kristo rero yapfuye akazuka niwe dukomeje kwiringira uyu munsi niwe kandi tuzi yuko azaduhoza amarira igihe nikigera ariko imbere yuko tugera muri ico gihe Imana irakomeza ikore Imana irakomeza irinda umuryango Imana irakomeze imenye ibyo dukeneye ntimugatinye kuyisaba ntimugatinye kubwira Imana akababaro kanyu kuko irabitwemerera reka rero tugere ku muhango nyirizina nagomba sabe abantu bateguwe kugira ngo bazane umubiri mu gituro babe hafi kugira ngo dukore uwo muhango reka imbere ko tubikora nsabe Pastor Samuel kugira ngo yongere asenge azamuri isengesho rituyobora muri iki gikorwa kandi rikomeza kuremesha umuryango turagushimye nanone Imana yacu tugushimiye ko twagiye tukubona mu bihe bitandukanye no muri iyi minsi naho urimo uragaragara ndetse n'aha turi uri kumwe natwe icyubahiro ni cyawe umurize komeza usubize intege mu ngo bw'abacitse intege mu izina rya Yesu amen murakoze reka ngira twasaba umuryango wa hafi kugira ngo begere hano umudame ababyeyi abantu bake ba hafi kugira ngo tube turi hafi hano ifuataye jia nzuri endayo mbinguni heri mtu anayeaminiwe Mungu Baba na Yesu Mwokozi we heri mtu aifuataye jia nzuri endayo mbinguni usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa we usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni we kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu we na mbinguni karibu na Yesu tutamshangilia daima kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu ai mbinguni karibu na baba tutamshangilia daima usifiwe Yesu Kristo umakozi mzuri kabisa Bwana nitakuona kuamini pasipo kuona we inafaa katika
Katika safari siku moja tatuchukua tutakaa milele mbinguni we kuamini pasipo kuona inafaa katika safari siku moja tatuchukua tutakaa milele mbinguni pasipo kuona inafaa katika safari siku moja tatuchukua tutakaa milele mbinguni we usifiwe Yesu Kristo umokozi mzuri kabisa usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni we Sifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri we kabisa Usifiwe Yesu Kristo Mimi nitakuona mbinguni Usifiwe Yesu Kristo we Nitakuona mbinguni Sifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa